Bavandimwe nongeye kubasuhuza Imana ibahe umugisha. Ubushize twaganiriye ukuntu twakwipima ngo tumenye ikigero cya stress duhura nayo, kugira ngo umuntu amenye ukuntu yatangira kwirinda hakiri kare, amenye urugero agezeho, amenye n'ingamba akwiriye gufata, kugira ngo numara kumenya uko uhagaze ubutaha noneho tuzarebe ni gute twabikiza icyo kibazo kitwugarije. Reka rero turebere hamwe ibice byari bisigaye utabashije kubona ubushize, kandi ibibazo muza kugira mubibaze kugira ngo turusheho gusobanukirwa. Imana rero bafashe kandi twese iduhe gusobanukirwa, kugira ngo utabashije kubyumva nawe tumufashe arusheho kubyumva. Nkuko rero ubushize twabibonye, dukomeje icyigisho cyacu cyitwa gupima urugero rwa stress. Tugomba kubanza kumenya stress dufite iyo ari yo, kugira ngo mu by'ukuri tubashe no kumenya twakora iki niba dusanze turi mu kibazo. Kuko ushobora kuba uri mu kibazo utabizi cyangwa nta n'ikibazo ufite, ariko numara kumenya aho uhagaze, ndagusabye ngo ugerageze gukemura ikibazo waba ufite. Kandi nusanga umeze neza, ugerageze gufatiraho, ugerageze gukomeza kuri urwo rugero. Muri kumwe rero n'umuvandimwe wanyu farumasiye Muzora Fiera, tukaba tugiye kuganira. Ubushize twaganiriye ku mibereho, ukuntu imibereho cyangwa lifestyle ishobora kugira ingaruka ku buzima bwacu bujyanye n'ibya stress, imibereho tubayeho. Twarebye n'ibidukikije, aho dutuye, aho tugenda, urusaku ruhari, isuku ihari, ibyo byose twarabibonye ubushize. Utari uhari abisubiremo arabibona. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibimenyetso noneho by'umuze bishobora kutugaragaraho, indwara zitandukanye zishobora kutugaragaraho kubera stress. Ikindi turi burebe ni ukuntu akazi dukora gashobora kudustresa, gashobora kutwongera stress. Ikindi tubona ni ukuntu imibanire yacu n'abandi, ibyo bita relationships, ukuntu zishobora nazo kugira ingaruka ku buzima bwacu, ku marangamutima yacu, cyane cyane kujyanye na stress. Ikindi turi burebe ku byo bita personality cyangwa personality, turebe ukuntu umwihariko w'uko umuntu ateye nawe ushobora kuba intandaro y'ikibazo cya stress. Ubwo nk'uko twari tubivuze, mureke duhere ku bimenyetso bigaragara ku muntu. Kuko mu byibuke twavuze ko aka kadishya ka mbere kavuga ko icyo kintu nta na rimwe kikubaho. Akadishya ka kabiri twabonye ko ari igihe icyo kintu kikubaho gake cyane. Akadirishya ka gatatu twabonye ko kariya karimo F, inyuguti ya F cyangwa F, babonye ko ari igihe icyo kintu kikubaho kenshi. Ariko kariya kadishya gahera babonye ko ari igihe icyo kintu kikubaho buri gihe, hafi buri munsi, wenda bigasiba rimwe, ariko buri gihe ugasanga ni ikintu kiba. Icyo gihe rero wiha amanota ukurikije uko wiyizi, uko wibonye. Tuvuge nk'urugero rwa mbere, ndwara umutwe. Niba nta na rimwe ujya urwara urashyiraho zero. Niba ujya urwara gake cyane urashyiraho rimwe. Niba urwara kenshi urashyiraho kabiri. Niba uhorana urashyiraho gatatu. Ngira ngo ubwo murabyumvise, niba ibindi bikurikiyeho mumenye amanota mubiha, kugira ngo tuze guteranya turebe amanota twabonye. Babara mu nda iha amanota. Ishangira ibibazo by'igogora, ni ukuvuga ibijyanye n'igogora ry'ibyo twariye. Ese nta bibazo tugira byo kugira kwituma impatwe cyangwa ibyo bita diyare byo kunyurwamo? Ibyo byose nabyo urabivuga ubihe amanota ukurikije ziriya nyuguti twabonye. Ishangira ibibazo by'igogora, amara yanjye akora neza, ibyo nabyo uri bwihe amanota. Mbabara umugongo, ibyo naho uriha amanota. Umutima wanjye utera wihuta, tashikari, kwa kuntu umutima
utera wihuta nabyo urabiha amanota niba bitazaba na rimwe uri hazeru niba biba gake cyane uri harimwe niba biba kenshi uri abiri niba biba hafi buri munsi uri atatu mbega ni uburyo bumwe bwo kugenda wiha amanota ndwara alerji mu z'ubwoko butandukanye hari igihe alerji iba ibintu byo kuzana ku ruhu hari igihe alerji ibi bicura iza n'ibicurane hari igihe alerji ituma umuntu agira nka ibintu bita nka asima alerji ziri uburyo bwinshi hari igihe wibyiringira mu maso hari igihe alerji ziza ku buryo bwinshi hari ibimenyetso byinshi bya alerji abenshi muri kubyumva ikindi numva meze nk'uwakubiswe n'ikintu icyo gihe uragenda wiha amanota ukurikije uko ugenda uko wiyizi ibyo ugenda uhura nabyo imikaya y'igikanu n'umugongo birambabaza icyo gihe nabyo imikaya ni ukuvuga muscles cyangwa mise icyo gihe nabwo uriha amanota niba bitakubabaza na rimwe nta na rimwe bijya bikubabaza uriha zeru gutyo gutyo niba afite niba wipimye ibyo bita imbaraga zikamiramijyana z'amaraso cyangwa blood pressure wipimye ugasanga biri mu rugero bakakubwira bati ibyo bita umuvuduko w'amaraso byawe tension yawe nta kibazo ifite icyo gihe nabwo uri bwihe amanota sinkunda kwibagirwa hari ukuntu ufite ikintu cyangwa bakakubwira ikintu ukaba urakibagiwe cyangwa ukaba ufite ikintu ukakibagirirwa ahantu uriha amanota ukurikije uko wiyizi ngira peti nkeya ubwo uri naho uriha amanota niba nta nari bujye ugira peti nkeya uriha zeru gutyo gutyo numva naniwe ntafite imbaraga niba uhura ni ibintu by'umunaniro cyangwa utawugira na rimwe uragenda wiha amanota ukurikije uko umunaniro wawe ungana nkunda kubura ibitotsi niba ukunda kubura ibitotsi nabwo uriha amanota niba nta na rimwe ujye ubibura uriha zeru niba buri munsi uko wabuze ibitotsi uriha tatu gutyo gutyo ni wowe umenya aho wishyira mbira ibyuya cyane n'igihe ntari gukora imyitozo ngoramubiri hari abantu bakunda kubira ibyuya niba ufite ikintu cyo kubira ibyuya cyane ukaberwa ikibitera nawe wiha amanota ukurikije ibikubaho ndira iyo hari igihe kurira kwawe byoroha ndira ku buryo bworoshye kandi nkagira guhangayika n'ubwoba kenshi aya marira mvuga ni amarira yo kubabara kubabara ugahita urira ni bene ayo marira aho ntabwo ari ya marira y'ibyishimo kuko hari umuntu wishima akarira ariko ndi kuvuga ya marira y'akababaro nurangiza wiha amanota ubonye uyabike turaza kuyateranya tumenye aho uhagaze ikindi tugiye kureba ni mu kazi ukora akazi nkora buri munsi gatera stress cyane niba nta na rimwe kagutera stress uri hasi niba kagutera stress gake cyane uri harimo niba kagutera stress kenshi ukwasi buri munsi ariko ni kenshi uriha abiri niba buri munsi kaba kagustresheje ako kazi ukora uri hatatu gutyo gutyo ugende wiha amanota ukurikije ibi bibazo byose turi kuguha igihe ntacyo ndi gukora ntekereza ku kazi kanjye hari igihe uba ufite icyo bita temps libre cyangwa free time nta kintu uri gukora ukaba utekereza akazi kanjye kameze gate akazi kanjye ibibazo biri ku kazi ukaba ubitekerezaho niba nta na rimwe ujya ubitekerezaho uri hazeru niba ujya ubitekerezaho gake cyane uri harimwe niba ubitekereza buri munsi uri hatatu niba uyitekereza kenshi uri habiri ubwo uragenda ukurikiza ukuntu wiyizi ukuntu wiyumva gahunda y'akazi yanjye ntihindagurika hari ibintu nzi ko ndi bukore nibyo nkora cyangwa bihora bihindagurika buri mwanya niba nta na rimwe bijya bihindagurika uri hatatu ubwo ngubwo ugende wiha amanota ukurikije uko ibibazo bigiye bimeze akazi kanjye kanyemera gufungura ntuje ndi mu rugo hari abantu kubera akazi bakora batajya babona umwanya wo kwicara ngo bafungure
akaba yafungura ari kuri computer akaba yafungura ari mu kazi mbega cyangwa akajya yihuta cyane kugira ngo kitamushirana abo bose bafite icyo kibazo ubwo nawe uriha amanota ukurikije uko ako kazi kawe niba kakwemerera ufungura utuje niba nta na rimwe kabikwemerera uri hatatu nkuko twari tubonye hejuru kuri 51 niba gahunda yawe y'akazi itajya ihindagurika nabwo uri hatatu gutyo gutyo ni wowe uri bumenye akazi kawe uko gahagaze kugira ngo wihe amanota niba nta nari niba buri gihe ufungura utuje uri hase niba buri akazi kawe kakwemera kuba wafungura utuje tuvuze mu rugo ariko hari n'ahandi ushobora kurira hatari mu rugo ushobora kuba uri ahantu muri resitora ushobora gukora ahantu runaka barira ariko ukaba utuje ufite amahoro yawe aho ngaho rwose niba buri munsi ufungura utuje akazi kawe kakwemera gufungura utuje nta kibazo cyo kwihuta ngo ndakererwa uriha amanota zero nkorera akazi mu rugo nimugoroba ntashye no muri weekend hari abantu bagira akazi kenshi ku buryo agatahana kagakora mu rugo nijoro ndetse no muri weekend akaba afite ako kazi agakomeza akagakora icyo gihe rero niba nta na rimwe bikubaho urihaze niba bikubaho buri munsi uri hatatu ni wowe ugenda ukurikije akazi ukora ni wowe ugenda wihamana kora ahantu henshi hatandukanye hari umuntu ukora ahantu hamwe hari ukora habiri hari ukora hatatu hari ukora henshi none ahantu niba ukora ahantu harenze hamwe niba nta na rimwe ujye ukora ahantu harenze hamwe uri hazi niba ukora ahantu henshi hatandukanye kandi buri gihe buri hafi buri munsi uriha atatu gutyo gutyo uramenya ukurikije utuzi twawe ukurikije akazi ukora cyangwa n'akandi kazi kisumbuye ushobora gukora byose uriha amanota iyo ndi ku kazi iyo ndi gukora akazi kanjye amasaha ariruka cyane ndi ku kazi siko n'amasaha yihuta cyane cyangwa ubona amasaha agenda gahoro niba ubona amasaha nta na rimwe yihuta cyane wandike gatatu niba ubona yiruka amasaha yiruka inshuro nke cyane kuko hari igihe ukora akazi ukabona amasaha ari kwihuta ukabona igihe kigushiranye akazi wumva rwose ugifite kuraje yo kugakora cyangwa uriha amanota niko ukurikije uko wumva numva ndi ingirakamaro mu kazi kanjye kandi numva hari ahantu umuntu akora ariko akumva niyo yaba adahari kakora uriha amanota ukurikije ukuntu wumva umeze akazi kawe wumva unyuzwe niba nta na rimwe urumva unyuzwe n'akazi kawe urihatatu niba kandi buri munsi buri gihe wumva kakunyuze wumva ufite agaciro muri ako kazi wubashywe wihe zero ubwo ntiwibere kugira ngo uze kubasha kumenya uhagaze ute umeze ute mfite ubwoba turi kugeza kuri 57 mfite ubwoba ko ngiye kuzakurwa ku kazi niba hari ubwoba uhorana aka kazi ndagafite ariko nta wamenya nta asiranse y'aka kazi niba ubwo bwoba nta na rimwe ujya ubugira uriha amanota niba nta na rimwe ujya ubugira uriha amanota ukurikije ukuntu wumva umeze mfite ikibazo mfite ibibazo n'abo dukorana niba nta na rimwe muragirana ibibazo uriha zeru gutyo gutyo ukurikije ukuntu bimeze mfitanye imikoranire myiza n'umuyobozi wanjye ku kazi hari ukugirana ibibazo n'abakozi cyangwa imibanire myiza n'abakozi cyangwa mu byo ukora ariko noneho ukuyobora mubanye niba mufitanye imikoranire myiza n'ubuyobozi n'umuyobozi wawe buri gihe buri munsi mukaba mufitanye imikoranire myiza uriha zeru niba nta na rimwe muragirana imikoranire myiza uri hatatu wowe ikurikiza niba ari rimwe na rimwe niba ari kenshi ubwo uriha amanota
akazi kanjye mbona nta cyagakoraho karashinganye ntabwo bafite kuko banyirukana ku kazi cyangwa kahagarara hari uko kahagarara hari uko bakwirukana akazi kawumva gahari ufite kontra ndende kameze neza nta kibazo niba wumva kadashinganye nta na rimwe urumva gashinganye wumva ukizeye ukiringiye ko gahari niba nta na rimwe urabyumva urihatatu imodoka yanjye ikenerwa mu kazi ese niba ufite imodoka yawe niyo ikamara mu kazi akazi ukora niyo ukoresha nabwo uriha amanota ku bantu bafite imodoka cyangwa akaba afite moto se cyangwa akaba afite igare nta wamenya ese icyo gikoresho cyawe ukoresha muri ako kazi nicyo ubona gikoreshwa mu gukora ako kazi ubona gifite umumaro mu kugira ngo ako kazi gakemuke nta bundi buryo ushobora gukoresha udakoresheje icyo gikoresho cyawe niba rero nta na rimwe imodoka yawe cyangwa igikoresho cyawe cyo gituma ukoresha mu rugendo rwawe niba nta na rimwe gikenerwa mu kazi uri hazero nibagirwa kurya iyo ndi kugerageza kurangiza akazi hari abantu bagira akazi akagakora n'amasaha yo kurya ntayamenye akaba ku kazi akagakora vuba vuba ariko isaha yo kurya ikarinda irangira atamenye ko yanageze numva mu kazi kanjye nshoboye ese uri yizeye wumva akazi kawe ushoboye cyangwa urashakisha wumva mu bwenge bwawe akazi kawe ugashoboye cyangwa wumva gakwiriye undi ubwo rero niba nta na rimwe wumva ku kazi kawe ugashoboye wumva gakwiye abandi ako kazi uriha amanota atatu ariko niba wumva ugashoboye buri gihe wumva ugashoboye wumva ndetse wihagije nta na kimwe kikugora mu kazi uriha zero ntekereza ko umuyobozi wanjye n'umuryango wanjye bishimira uko nkora niba ubona umuyobozi wawe ashaka kukwereka ko akwishimiye ariko niba muri wowe wumva ko umuyobozi wawe akwishimiye ukumva ko n'umuryango wawe bose bishimiye ukuntu ukora ako kazi ukuntu uri kugakora icyo gihe ntabwo uriha amanota niba nta na rimwe wumva ko babyishimiye ari umuyobozi wawe cyangwa umuryango wawe icyo gihe urumva ko uri bwihe atatu nurangiza wiha amanota yawe hano hasi turaza kureba nyuma icyo ayo manota yawe asobanura ikindi tugiye kureba cy'ingenzi nacyo ni imibanire yanjye n'abandi ibyo bita relationship uburyo mbana n'abandi nabwo uriya amanota ukurikije uburyo ubona wowe ubana n'abandi nishimira kugira ikinyabupfura no kubaha abandi ese wumva wishimiye kuba waba uri kubaha abandi uri kubereka ikinyabupfura cyangwa wumva bose wabasuzugura niba nta na rimwe ubyishimira icyo gihe uri hatatu niba ariko buri gihe wumva wakubaha abantu wumva wabereka ikinyabupfura buri munsi buri gihe uko wakwiha zero nkunda kwizera abantu ese ukunda kwizera abantu cyangwa nta na rimwe ujya wizera abantu niba nta nari muri hatatu numva ntayo mutwe imigambi yanjye igendera ku byemezo by'abandi hari igihe ukora ahantu batajya bumva ibitekerezo byawe ugasanga buri gihe ibyemezo by'abandi nibyo biri kukuyobora ese wumva bigutesheje umutwe ibyo bintu iyo bikubayeho wumva umeze ute niba nta na rimwe rero wumva bigutesheje umutwe iheze niba buri munsi wumva ibyo byemezo byafashwe n'abandi bigutesha umutwe ihatatu guhangana bintesha umutwe hari abantu bahora bahanganye ese iyo wenda ni mu kazi wenda ni mu mibanire yawe n'undi muntu usanga muhora muhanganye ese wumva bimeze gute ese wumva bigutesheje umutwe niba bigutesheje umutwe cyane buri munsi uri hatatu niba nta na rimwe bijya bigutesha umutwe uri habiri mfite inshuti zishimira kuntega amatwi niba inshuti zawe ubona zikubaha igihe uri kuvuga ukabona zirashaka kukumva
naho uriha amanota ukurikije uko ubibona. Nyuzwe n'uburyo mbayeho mu gusohoza igikorwa cy'abashakanye. Ubwo abashakanye murabyumva, niba wumva uburyo witwara muri icyo gikorwa bukunyuze uriha amanota. Niba nta na rimwe bukunyura uriha atatu. Niba bujya bukunyura gake rimwe na rimwe uriha abiri. Niba bukunyura kenshi uriha inota rimwe. Niba ariko buri gihe ubona bikunyuze uriha zero. Mpangayikishwa n'icyo abandi bantekerezaho. Hari abantu bashobora guhangayikishwa cyane no kwibaza icyo abandi bari kubatekerezaho. Niba nta na rimwe bijya biguhangayikisha icyo abandi bagutekerezaho uriha zero. Niba buri munsi biguhangayikisha buri gihe uriha tatu. Shaka gukora ibintu neza kurusha abandi. Hari abantu bakora ibintu byiza ariko noneho hari ushaka ko ibye buri gihe biba biri hejuru kurusha iby'abandi. Niba nta na rimwe bijya bikubaho ibyo bintu uriha zero gutyo gutyo. Abo dukorana ni inshuti zanjye, si ukuvuga ngo bambwira ko ari inshuti zanjye. Wowe wumva ari inshuti zawe, ubwo rero nawe uriha amanota ukurikije uko ubibona. Niba nta na rimwe urumva ari inshuti zawe uriha tatu. Nihanganira gutegera amatwi ibibazo by'abandi. Hari igihe umuntu aba atangira kumva ibibazo by'abandi akumva ntashaka kubitega amatwi. Niba nta na rimwe wumva wabitega amatwi iha tatu gutyo gutyo ugende wiha amanota ukurikije uko wize. Sango twashakanye akwiye guhindura byinshi tukabona kwishima birushijeho. Ese ubona uwo mwashakanye hari ibintu byinshi akwiye guhindura cyangwa ubona unyuzwe n'uko ameze? Niba ubona hari ibintu byinshi akwiye guhindura, buri munsi ukabona ko hari ibintu byinshi akwiye guhindura uriha tatu. Niba nta na rimwe urabona hari ibintu yahindura uriha zero. Urabona uko mukubanye uramenya icyo gukora. Ndavuga cyane ngira amagambo menshi. Niba nta na rimwe ujya ugira amagambo menshi ihe zero. Niba buri kenshi ugira amagambo menshi iha tatu. Iyo ntemeranya n'umuntu nisanga nazamuye ijwi. Hari abantu bajya impaka bakajya impaka mu buryo bworoheje, ariko hari n'ujya impaka igihe atangiye kujya impaka ukumva ijwi ryazamutse ari kuvugira hejuru uriha amanota ukurikije iryo jwi ryawe. Iyo uri kujya impaka bigenda gute? Niba nta na rimwe ujya uzamura ijwi uriha zero. Ngirira ishyari abafite byinshi kundusha. Niba nta na rimwe ujya ugira ishyari uriha zero. Niba ujya urigira rimwe na rimwe gake uriha rimwe. Niba urigira kenshi uriha rimwe. Niba urihorana uriha tatu. Iyo mpanganye n'undi muntu bantekereza icyo ndi buvuge undi ari kuvuga, icyo gihe ni ukuvuga nta n'umwanya wo kumva ibyo ari kuvuga, ahubwo ubuteganya icyo ugiye kumusubiza. Umuntu ari kuvuga wenda muri kuvugana ku buryo butari bwiza bijya bibaho, noneho igihe ari kuvuga ukabatekereje ikindi uri buvuge. Ese nta na rimwe bijya bikubaho? Niba nta na rimwe bijya bikubaho uriha zero. Niba bikubaho gake uriha rimwe gutyo gutyo. Numva ntameze neza iyo hari uri kumpa amabwiriza. Ese wishimira amabwiriza? Iyo bari kuguha amabwiriza, iyo umuyobozi wawe ari kuguha amabwiriza, iyo mwashakanye ari kuguha amabwiriza runaka, iyo ubuyobozi butanga amabwiriza, ese wumva ubyishimiye cyangwa wumva utameze neza? Niba nta na rimwe wumva utameze neza uriha zero. Niba buri gihe igihe bari kukubwira amabwiriza wumva utameze neza, niba buri gihe ari kumeze uriha tatu, urakurikiza uko wize ntiwibere kugira ngo ubashe kumenya uko uhagaze. Noneho ukuntu turemye, ukuntu tubayeho, umwihariko w'umuntu ku giti cye, nawe ushobora kugira uruhare kuri stress. Muri rusange
nyuzwe nuko mbayeho hari umuntu ushaka kuba bayeho ukabona abayeho nabi ariko we muri we anyuzwe niba nta na rimwe ujya unyurwa nuko bayeho uyaka niba buri gihe wumva unyuzwe wihe zero niba kenshi wumva unyuzwe uriha rimwe niba gake ujya wumva unyuzwe uriha bibi niba nta na rimwe unyuzwe uriha nkunda kuvuga ibyiza ku bandi iha amanota niba nta na rimwe bikubaho ihatatu nterwa ikibazo n'undi nterwa ikibazo n'uri imbere aha turi kuvuga nk'abantu batwaye nk'imodoka iyo umuntu ari imbere yawe wowe uri gushaka kwivuza wenda umuntu ukuri uri imbere yawe ari gutwara imodoka buhoro ese mu mutwe wawe bimera gute cyangwa bikubaho kangahe cyangwa bijya bikubaho niba nta na rimwe bijya bikubaho ubwo n'umuntu ukuri imbere ari kukubangamira yari agakwiye kwihuta icyo gihe uri hazero niba bijya bikubaho gake uri hari ntiwibere wihe amanota ukurikije ibyo bishobora no kuba umuntu uri ku murongo nko ku murongo wa banki wenda ntabwo utwaye imodoka ariko uri nko ku murongo wa banki cyangwa ku murongo w'ikindi kintu ukabona hari umuntu imbere yawe uri kugenda buhoro ahantu mugomba kugera icyo gihe ukabona biri kukubangamira nawe uriha amanota ukurikije uko kuntu niyo waba udafite ikinyabiziga igihe hari umurongo imbere y'ibiro nanirwa kwihangana nkigendera hari noneho kuri wa murongo uwumva noneho atarakajwe n'uko atabangamiwe n'uko abantu bari gutinda kwigira imbere ahubwo akananirwa no kwihangana akigendera niba nta na rimwe birakubaho wiheze niba hari igihe gake cyane byagerageze bikubaho kurambirwa ukagenda ushobora kuba atari umurongo wa banki ari ahandi wari utekereje ikintu ukabona batinze ukigendera naho ubutaha hari igihe cyinshi ushobora kutabasha kwihangana ukaba ubivuyemo uti nzaba ngaruka icyo gihe rero uriha amanota ukurikije ibyo bintu nkunda koroshya ibintu iyo nihaye itariki ntarengwa hari ukuntu ibyo bita deadline ni ukuvuga izo deadline ese wumva urazakira cyangwa wumva zikubangamiye wumva zikuremereye cyane deadline wumva imeze gute noneho niba ubasha kumva ari ikintu gisanzwe niba ubasha kumva ari ikintu gisanzwe buri munsi ukumva deadline ukumva ni ibisanzwe deadline ukumva deadline nta kikubwiye ni nk'ibindi uri hazero niba kenshi deadline ikugeraho ukumva rimwe na rimwe deadline iragukomereye cyane ntubashije kucyoroshya ukumva deadline ni umutwaro ukomeye icyo gihe uri hatatu niba nta na rimwe urabasha kuyoroshya ngo wumve ko ari ikintu kimeze nk'ibindi icyo gihe uriha ayo manota ukurikije ntiwibere ukurikize uko ubyumva uko wiyizi deadline cyangwa cyagihe ntarengwa ufite ese ubasha kucyoroshya cyangwa nta na rimwe ujya ubasha kubyoroshya ngo bimere nk'ibisanzwe icyo gihe niba nta na rimwe birakubaho ngo uve ku deadline ushobora kuyikoraho utuje uri hatatu niba ari gake cyane ubasha kwihangana iyo deadline uriha abiri niba kandi ari kenshi ubasha kuyoroshya ukumva ni ibisanzwe uriha rimwe niba buri gihe wumva deadline ari nk'ibindi byose uriha zero ubwo rero ni wowe wiyizi uriha amanota ufite icyizere cy'ejo hazaza ese ejo hazaza urumva wizeye cyangwa urumva hateye ubwoba cyangwa urumva haguhangayikishije cyane niba nta na rimwe wumva haguhangayikishije nta na rimwe wumva uhangayikishijwe n'ejo uriha zero niba rimwe na rimwe wumva ejo haguteye ikibazo haguteye ubwoba haguhangayikishije uriha rimwe gutyo gutyo nkunda gukora ibintu uko mbyumva ntarakazwa n'iyo bidaciyemo ese iyo ikintu wari wiyemeje gukora uko ucyumva ukabona ntigiciyemo kirakurakaza niba nta na rimwe kikubabaza
ihezero ariko niba hari igihe ikintu cyanze gucamo ukumva birakubabaje birakurakaje uragenda wihamanuka ukurikije uko wize nzi gutebya ese uri wa muntu uzi gusetsa niba nta na rimwe ibyo byo gutebya bijya bikubaho wihamanuka ukurikije uko wize nkunda uwo ndiwe hari umuntu uko ameze yumva bimushimiye ibyo bita being proud of whom you are ni ukuvuga ukuntu wumva umeze kumva urabikunze ni wowe uzi ni wowe wiyize sa n'ubaye ukuntu iyo hari undogoye mu kazi ndimo wari uri kwikorera ibintu umuntu araje arakurogoya ese uhita uhinduka gute ese urihangana ese umera gute iyo umuntu aje mu kazi kawe ukabona nk'utumye gahagarara niba nta na rimwe wumva biguteye ikibazo nta na rimwe wumva bikubangamiye ihezero ugende ukurikiza uko wiyize nkunda ibintu bikoze mu buryo buhebuje hari abantu badashaka ibintu bikoze byinshi niba ari ikintu ukoze kigomba kuba ari perfect ari cyiza cyane mbega ntashaka ibintu biciriritse ni wowe wiyize rero niba nta na rimwe ukunda ibintu bimeze gutyo uri hazero niba buri gihe ushaka ibintu biri parfe uriha atatu ntekereza kuba ndimo amafaranga niba nta na rimwe ujya utekereza ku muntu urimo amafaranga ukabyibagirwa pe wiheze ni wowe wiyize niba ariko buri gihe uhora utekereza kanaka uko urimo amafaranga buri munsi kanaka ndimo amafaranga wiha atatu niba ubitekerezaho kenshi wiha abiri niba ubitekerezaho gake cyane wihe rimwe sa nkurakazwa no kwisanga mu mubyigano w'imodoka ibyo bita traffic jam cyangwa ambuteyaje ese iyo uyigezemo uratuza cyangwa wumva bigutesheje umutwe uriha amanota ukurikije uko wize niba ugeze muri ambuteyaje nta na rimwe biragutera ikibazo ukumva ntacyo bikubwiye wihe zero wowe uriyize ufite ubwoba umunsi umwe zarwara indwara ikomeye hari abantu bahora n'ubwoba ngo zarwara iki kirwara kandi ntayo bamusanzemo ariko kubera atinya iyo ndwara akumva afite ubwoba bwo kuzayirwara ni wowe wiha amanota ukurikije uko wize niba nta na rimwe uratinya ngo uzarwara indwara runaka wihe zero niba nta bwoba bwo kurwara indwara runaka wihe zero niba ariko hari gake rimwe na rimwe ujya ubigira wihe rimwe niba kenshi ubugira wihabe niba buri munsi uhorana ubwoba bw'ikirwara runaka gikomeye wihatatu ni wowe wiyize none wiha ayo manota ya manota yose tugiye kuyateranya kugira ngo tumenye duhagaze he ya manota nitumara kuyateranya turamenya aho duhagaze ariko hari ikintu arandi turi bwongereho urongera amanota atatu muri ibi bintu bitandukanye niba uri hagati y'imyaka 35 na 60 amanota uri bubone umaze guteranya wongereho atatu niba waratandukanye n'uwo mwashakanye ibyo bita divorce ku manota wamaze kubona urongeraho atatu niba utuye mu mujyi munini busy town tuvuge Kigali mu mujyi utuye muri Umunyakigali hariya ku mujyi ari gutuye icyo gihe naho wongera hatatu niba ufite abana batatu cyangwa barenzeho wongera amanota atatu niba uri umushomeri udafite akazi wongera amanota atatu wongeraho abiri igihe uri hagati y'imyaka 25 na 34 wongereho abiri uri umuseribateri cyangwa uri umuntu wapfushije uwo bashakanye wongeraho abiri uba mu mujyi mutoya wenda nka Rwamagana ariko niba uri i Kigali urongera hatatu niba ufite umwana umwe cyangwa babiri wongereho amanota abiri niba ufite akazi kadahoraho hari abagira akazi k'ibiraka nta kontra ihoraho bafite icyo gihe nabwo uriyongera amanota abiri kandi niba ubifite byose hari amanota ugenda uyongeraho ntugire na kimwe
ukiye udahamano niba ufite iriya myaka ukabutuye mu mujyi ukabaratandukanye iyo yose ugende uyongeraho ntabwo ari ikintu kimwe muri bya ahubwo buri kintu ugende ugiha amanota yacyo utibereye gereranya amanota ubonye mu mbonerahamwe ikurikira hanyuma uramenya aho uhagaze niba amanota ubonye ari hagati ya 0 na 48 menya ko stress yawe iri hasi cyane ku buryo bukabije ku buryo bwatera n'ikibazo icyo gihe rero menya ko ari ikibazo ukwiye gukosora niba stress yawe iri hasi cyane bigejeje aha menya ko ari ikibazo niba iri hagati ya 48 kuri 49 uzamura ukageza kuri 72 niba ari aho ngaho iri ufite stress iri hasi wende ibito ibigukikije bitandukanye ubona ko biguhaye amahoro unyuzwe na hari utuye usanga ukuteye personality yawe usanzwe n'ubundi utuje nta ndwara rero iterwa na stress nkuko twazibonye nk'iz'umutima kurwara ibise mu gifu izo ndwara kabisa ntago zizaza zitewe na stress icyo cyo cyarakemutse ariko niba uri hariya muri zone ya kabiri nubwo stress itari hasi bikabije ariko iri hasi uburyo bishobora kuba hari ibintu wirengagiza kandi wagombye gukemura bishobora kuba utiha imigambi y'ibintu uzageraho wiberaho gutyo ubwo rero urasabwa iki urasabwa kuba gukora cyane kugira igenamigambi ukavuga uti ngomba kugera kuri ibi naho ubundi uri kugabanya stress cyane wagombye kuzamura uburyo utangira kugira ikintu kigusunika kugira ngo ugere ku bintu bisumbyeho uri hasi cyane stress yawe iri hasi ntikabije ariko iri hasi hari ibintu wagakwiye gukemura udakemura kubera koroshya ibintu ugakabye iriya zone ya gatatu ni ukuvuga guhera kuri 63 kugeza ku 120 ni zone twakwita stress ikwiye ariko n'iyi zone dushobora kuyigabanyamo ibice hari igice kibanza igice cy'iyi zone guhera kuri 73 kugeza ku 96 icyo gice urabona ko ari igice cyiza gituma stress yacu ituma tugira motivation ibyo bita motivation tuba focus ni ibintu byiza ariko noneho y'imibare igenda yegera hariya ku 120 dusa nk'abatangiye kugera muri ya stress nyinshi ya stress ikabije ni ukuvuga muri zone ya gatatu ni heza ariko iyo twatangiye kugera mu 110 118 aho ngaho umenye ko watangije gukoza ikirenge muri zone ya kane iyi rero ni zone ikwiye ya stress ari nayo abenshi babarizwamo muri rusange iyi rero iba ikenewe kugira ngo umuntu abashe kugera ku bintu agomba kugeraho hanyuma igihe cya stress kigasimburwa n'igihe cy'umutuzo bigenda gutyo ugira ka stress gashira gutyo uhora gutyo nk'uko ufite stress y'ikizame igashira ugakomeza ubuzima busanzwe ntukomeze gustreswa n'icyo kintu cyarangiye ukaba ufite ka stress kagashira mbega uba ufite ubuzima bumeze gutyo icyo gihe rwose nta bibazo byinshi uba uri guhura nabyo ariko iyo zone wageze muri zone ya kane ujye umenya ko ufite urugero rwa stress iri hejuru itangiye kukuburira ngo witonde kugira ngo utazagira nyinshi ikaba yagutera ikibazo gikomeye ni igihe rero cyo guhindura uburyo wari ubayeho ni igihe cyo gushakira ibisubizo ibibazo bimwe byari biguhangayikishije bikomeje kuguhangayikisha shakisha ibisubizo byabyo kugira ngo iyo stress ihagarare kandi wirinde rwose utazagwa muri iriya zone ya nyuma zone y'indwara zone y'aho umuntu acika intege iyi zone rero guhera hejuru 121 kuzamura ni zone dukwiye kwirinda iyo noneho byageze muri iriya zone ya nyuma ya gatanu kiba cyabaye ikibazo gikomeye kitagikemurwa n'umuntu
ubundi kukugira inama z'ukuntu wabigenza ariko niba wageze muri ari amanota ari mu 144 hejuru yaho ukaba ugeze hariya umenye ngo ikibazo cya gushaka abahanga mu by'indwara zo mu mutwe abe yakugira inama bakugira inama abahanga zo mu mutwe ahubwo indwara z'uburyo dutekereza bakugira inama kugira ngo uveyo naho ubundi bishobora kuguteza ikibazo gishobora no gutuma n'ibibazo byo bita mento cyangwa ubuzima bwo mu mutwe nabwo bwangirika cyane iyi zone rero tugira inama yo kwivamo ugakorana nabo bahanga mu bijyanye n'imitekerereze inshuti n'umuryango ukababwira ikibazo ufite bakarushaho kuguha keya ibyo bita keya bakarushaho kukwitaho bakarushaho kukuhumuriza bakarushaho kukubanira neza kugira ngo uve muri icyo kibazo inshuti n'umuryango bakabimenya niba ari akazi kenshi wakoraga utuzi dutanu ugabanye bube bubiri cyangwa kagume kabe kamwe ugire n'izindi gahunda nyinshi zigufasha kugabanya stress nko kuganira n'abantu guseka n'abantu kureba filimi zisekeje gukora siporo ibintu byose bituma stress igabanuka nabyo ukaba wabikora muvandimwe rero ibi byose ni ibintu bigufasha ni ibintu bifite akamaro ubutaha ntuzabure kuko ubutaha none tuzareba twarya iki tuzareba twakora iki kugira ngo iyi stress tuhangane nayo cyangwa tubashe kwijera managing ni ukuvuga ntabwo tuyihunga ahubwo tureba uburyo itatugiraho ingaruka mbi twabonye ko stress atari mbi twabonye urugero rwiza rwa stress twabonye ko stress nke cyane ari mbi nk'uko stress nyinshi cyane ari mbi kurushaho imana rero dufashe gutaha tuzabonane imana nibishaka tuzige n'ibindi bintu by'ingenzi kugeza icyo gihe imana ibahe umugisha nari kumwe n'umuvandimwe wanyu pharmacie zoragera bye bye Nah, nah, nah.